ariko ni njye muntu nzi cyo nahuye nacyo umutima wawe eh wowe utarahuye nacyo wivugira ibyo ushaka ariko nkanjye nyiri kibazo nzi uburyo cyanishye ni njyewe nzi ko byagenze abandi bose rero n'impamvu nagombye no gusohoka ito gutyo gutyo muri abo bintu bitorero nkabacamo nitaye kwinduruzi zavuga nkwi nitaye kubaza ati abantenga bakancugunya nitaye ko nta murokore wagera iwanje n'ubu nta n'umurokore ndabondura mbaza ngo jane umeze ute itorero ryaze ari gutenga se ntamva rwose ko gutenga ni imbere cyo gitorero ryacu niko rimere ugiye usohokamo batitaye kubyakubayeho nubwo abagutemye akaboko gutyo ntabwo akugira ngo turugo Barabwira ati hangane. Nubwo buri muwabwira ati dora marasa arimo aravirirana gutya. Barakubwira ati cara mu rugo. Nta mukese tusenya. Nta muruko rusenya di. Ubu bavuga ati ubu ndura nk'icya ka miliyoni. Bankurikirana na rwose. Yego rata gafaranga. Uhaye pole. Ikintu njye nemera. Hejuru y'ubuzima abantu batubariramo. Ubundi kintu namaze kubwira abantu hari ijambo rindi mo rivuga ngo. Yego. Nye ndi kuvuga mu minsi n'abantu bapfuye. N'umuntu rwose abe nawe umurebye wa mane telefone. Bavuga neza pe kandi ikintu cyose ubona karo umunyakuri umunyarwose mwicaranye hano ariya byose avuga ndabizi impamvu mbaragekeje buya ngiye umuntu abeshya ibintu byose ndiharira Imana urabizi n'ubwo nyamakwa kuri n'umukristo ndabizi niba umuntu rero akoze ikosa bakafata intego ye kandi akiyemeza gukora ibintu bitigeze binabaho ese reka nkubaze nk'ikintu kimwe nifata iyo iki kintu nkiwumvishe mu ma numva neza twarasabye narasebye nasabye nta ruhare nigeze ngira muri ibi bintu n'ukuri nta ruhare pe nigeze mbigiramo bisaba nsaba ntarabishakaga mwara narabishakaga utazi uko handi mutishye mvaga rwo ntabwo nabitekerezaga cyo ntabwo nabitekerezaga ko tutishyuye numve umuntu arampamagaye ati bitete ni byiza ati uzi ko bari kumpamagara hahantu mwari ibiryo by'abandi ntimwabyishyura mbangiye ku ruhande kugira ngo abantu twari kumwe batabyumva ubu niyemere ku bantu ndi imbere y'abantu muri doko ngo byari bimeze gute urumva umusore yagukoroze wamubuze ntiye nishyuye sa reka ndavugira uru kintu cyangwa bisumbu cyanyishe noneho ubundi bakobwa dukunda ni ndabyo abantu bajya menya ko dukunda ndabyo shasabe yaje nta rurabo yaje natanga nagiye na kimwe bya bintu umuntu bize biyiziye gutyo ababyeyi bari baturutse iwabo uwe imyenda ati nimwinjira mutaranyishyura induru bw'induru abantu bari baburimo amakuru barayafite kandi si bake pe si bake induru ariko induru induru muri arese businduru ziraba bitewe n'abantu mbese nabone nsenyeye ikinyuma ku gatuti sabe nashatse kubisenya neza ku gatuti neza ngiye guturika amaze kurahira ngiye guturika amaze kuvuga ati mweme nk'umugore wanjye tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa se sagarutse nshaka neza ngiye guturika pemene mu mutembo gati yewe nda nshingiye ku byambo bone ikinyuma ngiye mbikubise hasi ntago ari umugabo wanjye bigarukira ku mwiko byose ko mutima n'ubundi narabijyanye eh nuvuga ngo akikwemera nk'umugore mumaze gusezerana wowe mu mutima wawe uravuga uti ntago uri umugabo wanjye murataha ubwo naba abantu basi bari baturutse wabo muhungu narenze ko bari bunande pane wenda mu modoka yabo bakagira abantu bakamira mu mwanya wa fiye naho ntibabatwara babata kuri sare abafiye abo uko abigenza bakura amakanzu barigendera baritahira ngize amahirwe mbono twana tubiri tuzanga kuri sare sabe tuzanga kuri sare mbona mvuye mu modoka mbona twana turashe sabe yesuwe mbura umufiye numwe sabe mbura umuntu numwe ndivuga suku kuma ubukwe ni bwo kuki sabe ikira kintu iyo ngitekereje umutima urambabaza pore kuko nuko natekereje ubukwe nakoze sabe nibwo bwa mbere nanze ibiganiro ndarira ariko sinzi impamvu ya twana twarambwiye tuti tutijane nzanira gatishujema a tutijane atirega wihangana bafiye batashe kuko twari tuzi kubona wiriya modoka turutse wa muhungu basi bari bubahe bari bahe rifuti ariko aba bose bata kuri sare ndavuga nti basi kuki batangira inyimuwe ko nubundi namaze guseba sabe kubuka bwapfuye kwe bwapfuye kibatangira imwe ngo twara bafiye sabe nubwa mbere nari narifashe nubwa mbere nari mvuza kino kintu nkereka abana marira nukuri pe nubwa bwa mbere mu buzima ariko ni numvaga nkomeyemo ariko gukomera bo biranze ariko sabe byaramba bashe rero sabe nahuye n'ikigeragezo sabe ndamwara nimbi kugira ngo narasebye sabe ndabihamya ko nasebye ndabihamya ko namwaye
ndabihamya ko navuzwe ndabihamya ko abantu banutse ndabihamya ko ba isi ya nta Isabel ntarwari nagize mu kigeragezo ndabihamya ko itorero ryantutse inshuti zirandeka bavandimwe baranjugunya nta ruhare nagize muri ibi bintu byambaye wasabe uretse ibintu byashatse kumbaho biraza yihanagura amarira jane humura nyagasana zakomora batwe mu nzu turi nk'abantu batandatu ndiyo noneho bona biragoye ariko ndavuga nti nubundi byanga bikunze ntago ryamana nawe mwasezeranye neza sabe rwose reka nkubwire ibi bintu nabikomerekeyemo icya bikora ninginga buri muntu wese yego reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza cyane niba utameze neza kandi niba hari bitaryoshye mu buzima bwawe niba hari bitsikamye ubuzima bwawe niba hari bikubangamiye ndagukomeza ndakubwira yuko isi tubamo bibaho niko bigenda hari igihe kibihe byiza akaba n'igihe kibihe bibi uyu munsi ushobora kuba uri mu bihe bibi cyangwa se bya bihe bishaririye ariko humura nkuko hari bihe byiza uzi ku mutima wawe wanyuzemo n'ibindi bihe byiza bizaza yego biragoye nk'umuntu kubyakira cyangwa kubyumva ariko humura mu buzima bibaho uyu munsi bari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi bari bibi ejo bikaba byiza hamwe na Isimbi Pictures dukora amafoto n'amashusho muri events mu bukwe muri anniversaire n'ibindi birori bito bito cyangwa binini waduhamagara kuri 0 7 8 3 5 1 niyo nimero dukoresha nakiriye uyu munyarwanda kazi amazi gihe amvugisha ambira turumva kama voice note zirimo agahinda turabona ati hari ibintu umuntu umva muri voice note akumva bitabaho hanyuma uyu munsi twahuriye kuri Hotel Galaxy yubahiriza amasaha cyane ndabigushimiye umuntu w'umugabo urakaze cyane asa ubahiriza amasaha hanyuma yambwiye ikibazo yahuye nacyo mu gutegura ubukwe Pastor Mutesi yigeze kwigisha akantu kavuga ngo gukora ubukwe bw'ikinyoma umumpamu rugero utigeze kuvuga ibintu by'ubukwe bw'ikinyoma nakoze ubukwe bw'ikinyoma ariko ikiganiro cyawe nakibonyeho wigeze kuganira na Brazil kuri zaburi nshya icyo gihe muri icyo kiganiro ngira ngo hatambutse ibiganiro birenze kimwe harimo n'amajwi y'uwo mwari mwarashakanye cyangwa se uwo mwashakanye ku ngo imbere ya leta aracyakwanditseho amajwi yumvikanisha nyine bimwe mu makimbirane mwagiranye umugabo wese ndamwumva avuga na hano ntabwo turamwumva avuga bivuze ngo tugomba gushaka uburyo tumuha umwanya nabyemera nkuko kuri zaburi nshya hari igice cye gitoya kirimo cy'amajwi mwafashe wamufashe gusa ariya amajwi ntabwo twebwe twayatambutsa kubera yuko ntabwo yayaduhera uburenganzira kandi binyuranyije n'amategeko agenga umwuga gusa ngomba kumushaka tukamuha umwanya tukumva icyo abivugaho gusa numvise ari ibintu biteye ubwoba bishobora kubisomo ku bandi bakobwa ku banyarwanda kazi by'umwihariko ku bagabo ku bagore ku miryango by'umwihariko ikazi murakoze cyane umeze neza meze neza urasa neza urakoze siko bimeze se urakoze cyane ubiperereza warigisha uko byagenda kose ibi ngibi bituma abazimu bapfa iperereza byo rirapfa rwose nabo uri mu kigeragezo ugomba gusa n'ikigeragezo ugomba gusa n'igisubizo kuko uri mu gisatira yego reka tubanze isengesho kiganiro data wa twese mwiza imana y'amahoro imana yo kwizerwa turagushimiye kuri uyu munsi duhaye umwanya wo kuganira n'inshuti ndetse n'abavandimwe miryango myinshi itandukanye rubyiruko rwishi rutandukanye turagushimiye kuduhaye uyu mwanya hanyuma tugushimiye ko wabanye natwe ukatubera inyangamugayo aho twabuze amaboko ukaduha amaboko ibyo nabyo turabigushimiye reka kuri uyu munsi ntabari twebwe ahubwo zina ryawe rishyirwe hejuru reka gukomera kwawe kugaragare ineza y'Imana iboneke ku buzima bwacu unyemerere rero iki kiganiro buri muntu wese uri bucyumve agire byinshi asobanukirwa agire byinshi yunguka agire kuba maso agire gushishoza kandi umushoboze kugira ngo umutima we ubashe gukomeza ibyo wumvishe natwe rero dushyigikire muri uyu mwanya kandi neza yawe iboneke mu izina rya Yesu amen ngaho bibwire twinjira mu kiganiro bakunze yego amazina nitwa Mutuyimana Jeannette Mutuyimana Jeannette yego mu rugo bavuga irihe cyane bavuga Jeannette bavuga Jeannette yego kadukoresha Jeannette umeze neza ariko yego biragenda
sabe biragenda kuri muraseka uransetse usetse ko bigenda okay ya biragenda sabe okay twinjye mu kiganiro cyawe yego bya kugendekeye gute mu mbere yuko tegura ubukwe ubwo ni uburyo wahuye na nuwari umugabo wawe cyangwa n'umugabo mugakorana ubwo rugendo rwose kugeza mukoze ubukwe nyuma mu gihe gitoya urugo ntirukomeze n'izindi ngaruka mwanyuzemo nyuma mwembi yaba wowe yaba umugabo so no kuvuga ngo twaramenyanye tumenyana duhujwe no gusenga twaramenyanye tumenyana duhujwe no gusenga turasengana nasengeraga he uwe yasengeraga mu gatsata agenze sengera ikabuga hanyuma noneho nza kwimuka kabuga nza kuba igikondo hanyuma mpura n'abantu babashuti nyine turasengana urumva we yasengeraga muri iyo team yabo bashuti nahuye nabo turasengana hanyuma mu rugo nakundaga kugira ibihe byiza byo gusenga aho nakunda kugira ibihe byiza byo gusenga inkunda kuba ndi kumwe n'abantu mu rugo turi kwisenga Imana tugafata umunsi tugafata ibihe byo gusenga tubikunze kandi umutima wacu unyuzwe nabyo hanyuma nza kubwira abana bakobwa bakoreraga mu mujyi ari muri shike nabwo ni rero uyu munsi uyu numva nshaka ko tuzakora amasengesho byo gusenga barabinyemerera barambwa bati no kuri Jeannette tuzasenga akati turaza turabipanga tumaze kubipanga kuko baraza bwo banatumirwa uwo muhungu twamenyanye rwe twakoranye ubukwe turamenyana turicarana turaganira tugira ibihe byiza iryo joro hanyuma buracya tumaze gusenga turatandukana hanyuma bukeye nka kabiri mukobwa umwe arambwira ati Jeannette abita ati ni byiza atari ko ati hari umuntu wagukunze ndamubwira umuntu ninde ati ni wa wundi uwuhe ati ni wa wundi ndamubwira okay aramukubwira aramukwibutsa yego aramunyibutsa ndamubwira ati arambwira ati ni wa wundi waje nyuma gutya kuri moto hanyuma bigenda gutya ati nuhu ndamubwira ni okay se arakishijwe ati ukijya namumagara ndi mfite umwanya muto ngo ndi kwitegura kujya gusenga ariko nyuma ndamubwira nti tuzafatana umwanya tuganire ku buryo yemwe haciyeho n'akantu uwo muntu umwe iryo joro aravuga ati uhuye n'umuntu wawe ariko sinamenya gutyo ababyumva ubwo barabyumva hanyuma yaramuguhanuriye Sinabyita navuga ko tugenda ahantu henshi sabe tugenda ahantu henshi abantu basenga duhinda duhura n'abantu benshi ingeri nyinshi noneho ndavuga noneho tuzabonana tuganire umbwire ntese muraziranye ati sati turaziranye dufata n'umwanya w'uwo mukobwa guhura turahura maze niko ati wa muntu arambwa ati ni umuntu mwiza ati shati nanjye ati yonza kuba ntarahuye na kanaka ati nari gufatuye nanjye mba narafashe uyu ati kuko yabimbwiye naramaze kubona umuntu ati cyakoza ukuntu muzi iyo nza kuba ntarahuye na kanaka ati iyo nza kuba ntarahuye na kanaka ati rwose ati nanjye mbamufashe ndavuga nte harya muraziranye cyane ati turaziranye cyane turasengana ati no kuri kanaka nta kibiki okay ndabyumva umuntu aza kumpamagara arambwira ati nukuri naragukunze sabe rwose uwo mugabo ni waguhamagaye nyuma sabe ni umuntu witonda ariko ubwitonzi ni kubwo ubwitonzi rwose pe inyuma buragaragara buragaragara uramubona ukumva nyine rwose buragaragara ukwangana n'ungana gutyo munini rwose imfura inyanga mugacyo umurebye nanjye rero Jeannette byo urumva abantu bavuga ubutumwa tudafite ijwi rinini ijwi ryanjye rirahagije umuntu wanjye wonyine urahagije nyir'ugutuza aratoshe ndakijaga ndababa bite ni byiza turibwirana turamenyana twose pe turamenyana
hanyuma tumaze kumenyana ati yewe ndashaka ko tubana urugendo rurerure urumva nafashe igihe cyo kugira ngo tuganire ngi wabo kwivuko ngororero wawe ni ngororero sabe njayo ababyeyi banyakira neza papa we rwose ura umwiza aranyakira mama we aranyakira yemwe bakajya banansura mama we akajya nsura mutarabana yego akajya afata umwanya akansura aho nabaga muri gato mama we ndavuga ni mu muryango mwiza turababyeyi beza pe turababyeyi beza mbona nta kibazo numva ndishimye ndavuga ko wa mubabaro ndabona urangiye wabaro urarangiye rwose ndabona meze neza ndabona marira narize ndi mutoya genda kenshi nagize ko gukura mbona nta babyeyi ko kugira umubabaro wo kuba nyenye n'aba se nzabona abantu ne nzishima gute nta muryango wagize uruhande rwawe umuryango urahari ariko nabayeho nk'impfubye ariko nariyo kuko mu magambo make urumva sinigeze ngira ibyishimo by'ababyeyi bamfata gutya cyangwa imiryango ngiye nabayeho nyine ubwo mama wanjye ambwira ati papa wanjye navutse giye papa wanjye afunze nafite papa wanjye afunze hanyuma ngo bamufunze afite nk'amezi atatu mu nda niko mama wanjye yansobanuriye hanyuma uvuka adahari yego mvuka adahari hanyuma papa wanjye yafunguwe nsa nk'umuntu ngiza ya myaka yo kujya ku ishuri wanjye yarafungurwa sinzi niba ari ya satani itera ababyeyi ati uyu mwana ntabwo ari uwanjye ati umwana ntabwo ari jye wamubyaye umwana ntabwo ari uwanjye reka uyu mwana ntabwo ari jye wamubyaye rwose barakwihakanye aranyihakanye noneho mama wanjye nawe abura imbaraga zo kumfata gutya abura imbaraga arangije kuzibura mama wanjye nawe arakambwira ati ati nanjye sinigeze nkubyara ati uragapfu rwo ibintu ngibyo by'ababyeyi kubera igikomere nawe kubera igikomere bwo cy'umugabo nuko bimeze wenda noneho ndavuga ntari ko ubwo nari ntangiye mu gihe cyo kwiga sabe umubyeyi wanjye namwicaza hano ku isinzi sinigeze niga no mu wa mbere nigeze nkwandikira ibintu bicuramye sinigeze nkiga no mu wa mbere uyu bunaha umufamiya yanjye nayicaza hano ku isimbi abantu bajya banga ubuhamya ngo bagapapira ubuhamya bakabeshya bakaza kubwira abantu ibintu bitariho nabicaza hano umuryango wanjye kugati ntibazi ngo nakuze gute ari bakuru banjye ari basaza banjye ntibazi ngo nakuze gute oya mba muri ubwo buzima none mbonye bababyeyi mbonye amaboko ndishima sabe narishimye nguwe ngubwa neza mu mutima mbonye umugabo witonda mbonye ababyeyi bitonda ndavuga nti Imana mbonye abantu numva ni umunezero mbonye sabe twageze mu gihe yamaze kunyereka uwo muryango we dutegura ubukwe umwe atangiye kubutegura mumaranye igihe nkareke umwaka wari urenga n'amezi umusura iwabo nawe agusura yewe rwose twarabonanaga gutyo n'iwabo nkabasura mama nkamusura rwose ndetse ku byo nakoraga n'iby'umwana agomba gukorera umubyeyi ndumva mama we nta kintu yanshinza cyangwa papa we ntacyo yanshinza rwose ndemwe na barumuna be ntacyo banshinza pe nabo twakicarana hano ntacyo banshinza kuko ni abantu baba bahari nabo bakivugira ariko ni ukuri ntacyo banshinza hanyuma sabe twateguye ubukwe nari nzi ubundi mu kintu numvaga sabe nari nzi ko ngiye kunezerwa nari nzi ko mu minsi yose nabayeho yo kuba barandakamarini ndaraho mbonye mu buzima burimo umubabaro muremure nari nzi ko mbonye ahantu ho kuruhuka nkabona noneho abantu bicaye mu bukwe banshagaye mara ndi kureba abantu nkavuga nti turi abantu nkumva umutima wanjye uranyuzwe ndabwo yitegura inshuti zimba hafi abantu bamba hafi barambwira bati nta kibazo ikibazo tubwirwe tuzabuhagararamo ndangije nka ndasenga nsengera marene ndavuga ati Imana uzane marene mwiza w'umugisha w'umunezero marene nawe ndamusengera ndamubona njya kubwiriza ahantu ngese kubwiriza ahantu mu gakenye nawe tumenyana gutyo mubwiye aranyumva
icyo mubwiye aracyumva ndamusobanura ati ambwa ati nzakubera marene sabe ntegura umushinga rero sasa mu kwerekanwa turabiteguye ngira umuhungu nti noneho rero urabona jyewe nta muntu ngira wo kwereka ariko wowe ufite ababyeyi none ku buryo jyewe wumve nanicaraga sabe aba nkagisha inama ababyeyi bi kukumba ntabandi gena afite ngisha inama wumve ko gena najyanye na invitation iwacu aho mvuka nta muntu numwe nigeze mbona cyakoze nukuri mana nakubwiye nti uvuka he nyamagabe nyamagabe wajyanye invitation habura umuntu sabe nagiye yo basaza banje nta numwe waje ariko nyuma barambira atari ko se ati ko twagutereranaga kubera cyagikomera wawe nacyo kuko najyaga nicana niyo nubwo mbere bakambwa twe ntuze gukora mu biryo byacu ntubikore n'undi we nagura umwana wacu birashoboka wenda ariko kuba naragiyeyo nticarana nabo naba mfite niyo fanta tukayisangira bagombaga kuza mu bukwe sabe ntibaza abo muvuka nashwibanga kuza nabo ntabwo baje kandi none umve ko mfite na mukuru wanjye uburyo utuye hano kinyoni hafi ntiyaza n'umugabo we ntiyaza sabe ndatuza ndaceceka aha ndakomeza nkajya ngisha inama uwo kwa nyokobukwe kwa mabukwe nkababwanira ibi n'ibi nabibonye nkanahamagara mabukwe nkamubwanira ibi n'ibi jye nabibonye ndashima imana yaciye inzira kino kintu cyabonetse kumbi ikintu cyane yagahinda we ntambwira ati ibi bintu si turi kubona inzira ariko akambwira ati rwose ibintu bizagenda neza mwana wacu ibintu bihagaze neza rwose buracya atari cyo kwerekanwa mu gatsata barabiduha mu gatsata babikora neza igihe cyo kwerekanwa umuhungu ndamugani rero ndamaza ntari kumbwira ufite ahantu uzakira abantu kuba uyu wakiriye wabo umuhungu ari we wakira abantu ati ngewe nta guhantu nahabona nyuma yo kwerekanwa ubwo turi bwerekanwa aho ati jya sinahabona sabe umuntu yaranyumviye mbagenda mbwira umubyeyi utuye aho hafi hari hashize nta n'icyumweru twari mumenye ndamubwira nti wanyemerera abantu baturava kwerekanwa bakazaza kwiyakirira hano ati rwose mwana wacu tujyane ndagukunda n'umutima wanjye wose nkikubona umutima wanjye waragukunze uzaze mwicare maha afite umugabo w'umusirikare ati ndanabwira umutware wabimubwiye ati nta kibazo abana bazaze bicare ndabona ibintu ndabona imana iri mu kazi turagenda sabe tujya baragenda baratwerekana mu gatsata ariko mbona abantu ntibishimye hari ukuntu abantu ubundi bagiye kwerekanwa abantu mva mu byuma bakubitamo umuziki abagenda batambuka ibyo ntabyo nabonye ndavuga ni se uyu mwana ari kimwe yaracumuye mu itorero ariko ibyo ndabireka bikasuringa kuko mu baruto n'ubundi tuba dufite n'uw'igihe kirekire ndavuga ni ntacyo reka mbyihorere hanyuma turerekanwa turagenda ibintu biba byiza bantu rwose barambyinira mu rugo twiyakiriye biba byiza turagenda ariko tuza gupfubira na agantu gatoya ndamugana ko kuwa mbese safata ko nazo nabonye ubwo icyo gihe urumva hakoze andi maboko ariko nyuma nza kuganira n'ababyeyi ndabuganira aka kantu mwara kankosherejemo hari agakize bakoze ubwo urumva ko hari ibintu abakobwa mubona cyangwa abasore ugahita ukoroshya ukavuga utaka nta kibazo ariko buryo umuntu akamenye mu gihe cyo gutegura ubukwe burya kakabaye kaguha impamvu yo kuba ubukwe wabureka hakiri kare urumva bo barambwiye bati narababwiye navuga nti ko za fanta ko ntazibonye uri kumva ko ntazibonye sabe ati umuhungu ati utuntu tudasobanutse tutari mu murongo ambwiye bitari mu murongo cyakoze mbibwira papa we yari akiri aho na mama we na bantu na murumuna w'umwe numva yari ahari dukora akanama gato ati ibi bintu ntibizongera tubyarabaye ni kuki mwabikoze ubwo bambwira utuntu nk'imiryango donc fanta mwagomba kwiyakiriza ntago zaje ntago zaje urumva agiye nitabaje andi maboko washatse abantu bahita bakugurira fanta ntiyambaje andi maboko ok barambwira bati ntabwo ibintu bizongera tuzabikora neza sabe gusa bino bintu byagaragaye mbere ariko ikintu ishorerezo uzacamo n'ubundi uraryiga ikintu kizakuba urakiga
noneho tuze kugira guti ushaka itariki y'umurenge umugabo umwe ari mubanye neza nta kibazo ehe ntabwo tuvugana dushaka itariki y'umurenge tariki y'umurenge tuyikubitemo ati umuhungu arambwira ati jyewe nayibuze urumva jyewe mpamagara umuntu umwe tuziranye arambwira ati nabuze umurenge ati twe reka nk'umuyobozi ngushakire umurenge anshakira umurenge rwose arawubona ndavuga nti ntacyo wowe ugejeje ntacyo umurenge nawubonye jyewe umurenge bawunyemereye nta kibazo wabonetse atoke sabe nitegura umurenge peje nitegura kuko umuntu mba ngiye kunezerwa n'ukuri ntabwo nigeze nitegura kubabara abyo niteguye niba mu nakino kintu cyangwaye kucyakira n'uyu musa aho nicaye n'uyu musa aho iki kintu nibaza niba cyarambayeho nka kibu nkaburi impamvu cyambayeho tujya mu murenge mu gitondo ndamazanye biti mu byiza ati none wowe witeguye ute ati jyewe nditeguye ahantu tuziyakirira ariko ubwo nkaba nindigeze kuba ndi kumwe na mama we mama aramaze ati ariko umurenge bimeze bite umuntu aratubwira ati umurenge rwose urateguye hatuziyakirira ibintu bimeze neza ndavuga nti ibintu bimeze neza ati ibintu bimeze neza rwose ambo ku munsi w'umurenge munsi w'umurenge ndabyuka mu gitondo nabaga ku gisozi marene nawe ubwo yari yazindutse urumva turuka mu gakenye yari yazindutse kare yangezeho turi kwitegura mpamagara umuhungu nti bimeze biti ati ndaje niko turi gukererwa kujya mu murenge ati kandi yasaya satanu bari baduhaye satanu gusezerana ko nduzigeze ndi umuntu ukunda kugira igihe igihe cyanjye ndagikora ndumva cya kucyubahiriza nta muntu ndambiranye nawe ngo dupfe igihe mbo ati ndaje mbo naraje twikubise mu murenge ariko kameramana ahita mpamagara arambwira ati jye ntabwo ndibuze mu murenge wanyu kameramana byagenze bite ati njyewe umugabo wakomeje kumbeshya gutya na gutya bwa mbere yarambeshye muri buno buryo mujya kwerekanwa none n'uyu munsi ndabona bigikomeje none none nta mafaranga ya naye yaguhaye kuko yari yambwiye ko yamuhaye amafaranga ati ni ukuri kw'Imana mugiye ati nta mafaranga yigezamo urumva ko nako nagiye kurahira ntameze neza mu mutwe neza ngatekereza nti none se kameramana ntabwo uzanye mwana ni basi mbabarira nyemerera umbabarire basi nuza uze kumbwira uko ikibazo kimeze jyewe nyuma turi buvugane ariko uzumfotore umwana azababaye afite agahinda ndabibona pe ndabona ko karemera mana atishimye ariko nyuma tugenda tuganira tugira ibintu tushyira ku murongo kugira ngo umukameramani w'abandi atagenda nanjye ambaraho nk'umuntu mubi w'indi ryaryira aho biroroha sabe tuve mu mure iki kintu mana swe iki kintu gisabe iki kintu cyatuye baba we iki kintu mbega ikintu sabe ndagira ngo nkubwire ngo ndi imbere y'isi hari ikintu cyambabaje mu buzima ntazibagirwa nicyo kugira ngo abantu babicaye cyabikora abantu n'uyu mugenge amwisegura hiteka zambabarire sabe tumeze neza turiyakiriye mama wari hariya papa we barumuna be bashiki be banyasenge abantu baje kumerekeza beza bicaye aho barahari turariye umubyara duteguriye nk'uko badutegurira nk'ahantu atabantu ari yubaka neza itetara ridekora ategura ahantu abantu bari bwiyakirire ndebye mbona ibintu byose ni byiza aho kumbi sabe tugiye kumwese ikoroka nese natinya kubivuga imbere y'abantu muri byarabaye ko nubundi nyiri kubategurira aho mwako aho mwakorera se aho twakore aho twiyakira ngo tuvuye muri civil tuvuye muri civil noneho turagiye turarya yaduteguriye neza turanyweye bimeze neza sabe birangije ubwo turishimye turasezeye turahagurutse marene tujyanye mu rugo rwa rutuno rimba mbasa tese tutuntu tugezehe ku bukuru nabwaje nanye ndamugana ibi bintu bimeze gutya na gutya ati tujyane mu rugo mbanze ndebe ibyo ugezeho ibyubura gutyo mana we sabe ndakugendeye ndicaye simageze ibaba we mbona umuhungu nawe arashe adutungutseho mu rugo ahomba ati
umugabo ati Maria ati rero nje gusezera kutagenda na gusezera ati bunange ndatashye na aho kumbi mu gihe cyo kubona ba bantu kwa muntu yaturebye avuka n'abantu bano nako ba mwasikoro n'umurebye uwo mugabo n'amwesikorotse guteza ntago nsobanukiwe ukuntu wa twamwesikorotse sabe twadebite turya ibiryo by'abandi ntitwabyishyura mwari ibiryo ntimwabyishyura nyuma y'umurenge none se yabatekeye abakorera decoration yabategurira ikintu cyose nta gicere mwamuhaye sabe ngo nta gicere ubundi we umuhungu ati yatugira ngo ibintu byabyishyuye sibyo sabe abo bantu barahari ngereka nkubwire abo bantu barahari ubwo nkumbye yagusobanurira uko byagenze yabigusobanurira uko bimeze yagusobanurira uko bihagaze sabe turagenda umuhungu ngo azamukurikiye aza kurikiye Marene aravuga ati Marene amafaranga yatwaye mwisha koshi urumva we yabwiye aho mwiyakiriye ati Marene amafaranga yatwaye mwisha koshi ati reka mukurikire nge kumureba ati ruka ntacyuraje yamereze umuntu rwasabe naye umurebye wa mane telefone bavuga neza pe kandi ikintu cyose ubona ko umunyakuri umunyarwose mwicaranye hano pe nubwo yabwiye kuga ati kose nyine ryabaye ariko ukabona n'umuntu kose uraho ntiwamenye ibye abagezi wawe abagezi wanjye ati Marene yaje gusezera ati yego ati nubunene nanjye ndagiye ati genda sabe uwo munsi sinabimenye twari ibyo by'abandi umuso wa kabiri kumwesikoro ikintu cyose kivuga nifata iyo kintu nkiwumvishe mu mata numva neza twarasabye narasebye nasabye nta ruhare nigeze ngira muri ibi bintu n'ukuri nta ruhare pe nigeze mbigiramo bisaba nsaba ntarabishakaga mwara ntarabishakaga sabe umunsi wa gatatu wa kane ndi mu mujyi ndi kudodesha marido utazi uko handi mvuga rwo ntabwo nabitekerezaga cyane ntabwo nabitekerezaga ko tutishyuye numve umuntu arampamagaye ati bitete ni byiza ati uzi ko bari kumpamagara ha hantu mwari ibiryo by'abandi ntimwabyishyura mbangiye ku ruhande kugira ngo abantu twari kumwe batabyumva tavuze ngo iki ngo ni bya biryo mwari ntabwo mwabyishyuye buruko mbi nifata numva neza nisiranzungurukanye ndi mu mujyi neza ntabwo twabyishyuye ati ntabwo mwabyishyuye nte ntisawa mbo kacize undi mwanya undi mukobwa nawe baramamagaye ati nanjye mamagaye ko mutabyishyuye ngo nimero yari kuri invitation hashize undi mwanya wagufashaga gutegura ubukwe yego abagufasha yego nibo bahamagara nibo bamagara ati ibiryo byo ntimwabyishyuye urumva bwo siramwaye mu bantu ntibyarangiye byarangiye na kumunshuti byahageze ati baragenda n'abesikoro kandi nge ntabwo nabihakana sabe n'ukuri umuntu wese niyivugira icyo ashaka ntabwo nge nabihakana ariko ubumve ko nta ruhare nabigizemo undi munota na ngo parabaramamagaye ati yemwe ati n'umuntu nawe wivugira amaye ati niko ati mbwira ati mwagiye mukarya ibiryo pe mukigendera noneho tipe we azi n'ubwenge yanze kubishyiramo pari ntiwumva ko atanateguje pari we ntiyamuteguje ngo azaze mu murenge ntigeze anamubwira kuko ari kurumva ko n'ikintu yari afite mu bwonko n'ubundi ko azatwesikoruka ariko aravuga ati reka nkuremo pari amukuramo mu murenge ntiyari ahari pari ntiyari ahari kuko n'ubunyuma pari yarabimbwiye ati ntugire ngo sinabonetse mu n'uw'imana ntabwo umugabo yambwiye yarantunguye nimugoroba kandi akazi nkora gasaba uruhushya ibyo avuga kuko narabyumvishe byarumvikanaga sabe byarumvikanaga ndakugendeye ndabyumvishe sabe ndi mu mujyi ndazezengera ndahagarara gutya mpinduka nk'akadebire numva ndavuga ntusi nahita mpamagara umuhungu reka mbamuretse mbanze nkoresha ibyo nkoresha ndi bumuhamagare uzi muhamagaye yarambwiye ati none ati nari kwishyura iki ubwo mwitaje ati none ati nari kwishyura iki ati ko wari wambwiye kuri bumpa ibihumbi icumi ati kandi ibihumbi icumi wari se bikishyura ibiryo wari wambwiye ngo wambwiye ngo ndamuha ibihumbi icumi ngo sinabimuha ndamuga ntese ko wari wambwiye ko imodoka ukuntu wari wambwiye ngo imodoka wayishyuye twaje none ko wambwiye ko wayishyuye ibihumbi icumi ariko wari wambwiye ko ibiryo bitishyuye kandi ko wari wambwiye ko ari ibintu byose wabikora watubwiye ko mbere ko ibintu byose wabyishyuye na mama we twicaranya yakubwira ko ibintu byose yabitwijeje ko ibiryo byishyuye ibintu ntabwo twizakirira yarangije kuhishya iryo cumi se ryagomba gukora icumi ngo niryo nagombaga kumuha ryo ku modokari imodoka yabatwaye yadutwaye muri sevire noneho nyuma twicaye imodoka yambwiye ati imodoka nanabisoje
kandi nayo ntiyayishyuye nawe yamubeshye yaramwishyuje uwo muhungu umutwe na uraruha ubu nubi barakishyuza yaramubuze ni byinshi birarenze imodoka yabatwaye ku kumwe mwayishyuye 10,000 ndabizi amafaranga ari kwishyura mose imodoka itwara abagenzi ku 10,000 baho ndabizi se mbasi ngira yamwe ngo igihundu bavuye mu rugo ngo ni 1,000 10 sobe ndaceceka ndatuza ndabyihorera mana we sinzi ibintu yambye arandirimbikanya nkisha mba mbibwiye Marene rero ndoka nyuma rero ubukwe ngiye kuvamo Marene ati oya terega buriya ati nta kantu kabati bitagize abantu benshi impande babantu bumva bo bari basa nk'abamfashe bo bukwe eh atubukwe buzaje sabe yarariza umuhungu ararira mbese umubyara avuga ati ngize impuhwe nyinshi ku buzima bwanjye ngo yamubwiye ngo iki ubwo rumagiye nashaka ukore nabuvuyemo ararira ati ibi bintu nyina ati rwose ubukwe buzagenda neza ati ibintu bimeze neza ibintu bimeze neza ibintu bimeze neza ndavuga nti nyamara muvuyemo nanarahije aririra uwo mubyeyi kugira ngo akumvire ati wa munyigira ati ubukwe ababyeyi baricara ati jane rwose nawe ni umuntu imuwe sabe ukimubona uhita rwose ubona ko umwana yarengana ndi rwose yarengana ararira ani ibintu birakase ababyeyi ndabumva ndicara sabe ubukwe ijwi riri hasi jane ntabwo abantu bari bukumve ntabwo abantu bari bunyumve ijwi gerageza uvugire kuri ntuzi okay sabe abantu ba barampamagaye abo yagiye hamagara incutizi ndabyumva sibyo abati ntibizongera subira mu murongo ko utegura ubukwe nyine n'ubundi ubwo ndakomeza ubukwe bya biryo mutishyuye na bya bindi byose ibiryo tutishyuye se parura aho ngaho nyine ubwo waguwe gutyo twatebye ko tubigenza nyine pare nawe ati amafaranga nagende urumva muri ishyura birarangira cyakuza nyine ubwo pare nyine aho muri aho bari bubahwe rwose bakora akazi ku bahungu bawo pare ubwo ngo barishyuye biryo ariko urumva pare urumva umuntu ngo yarambwaga ati ntimuzinjira mu rusengero muzinjira mpagaze ku muryango muzare ko mungaye none mwinjiye ati muzinjira mpagaze ku muryango ati ati nuko bimeze ati ubwo pari cya kibazo kizatubuza abageni kwinjira aragikemura sabe nari nkihubwira uburyo umuhungu yarize baramumagara ubukwe turabukomeje hanyuma tugeze kwa gatanu w'ubukwe ndamuhamagara bimeze biti urumva giye byageze ku wa kane ibintu byose nabirangije pare mwarashatse ahantu muba buri kintu cyose we yambwiraga ko ahantu hafite n'amafaranga yafite uri kumva nibimeze biti ati biraho naha yewe nasoje nca mu gikari mvugana na yigisha pare pararambwira ati rwose nange umuhungu wanjye yambwiye ko ibintu bimeze gutya na gutya gutya biruzuye bimeze gutya bihagaze gutya na gutya urukumba sabe ati bimeze gutya ndamuga none inzu yari yishyuye buri kimwe na sare buri kintu cyose urumva inzu nabwo yageze finali tarishyurwa yageze finali tarishyurwa ahubwo parurumva biramuvuna asukama imbaraga atakagombye gukoresha urumva noneho umuhungu wanga akagenda akabwira nyiri nzagiye gukodesha ati wanyemera nkaguha sheke itazigamiye ati ko hari abantu ntegereje n'amafaranga ati namara kungeraho ko bekora ko network zo hanze zabuze hanze sazi yonde sabe ati ko zabuze ko amafaranga yitujya kuyabikura ati we yancakira amafaranga pare nyine ubwo urumva byaramuvunnye ngo mushakira inzu yo kubamo ubwo cyakoza nkeka ko amafaranga 150,000 nohereje pare ari ku wa gatanu nkeka ko ari abahise bishyuramo inzu kuko njye nabwiye ibintu ndumva aho ngeze ndi ibintu byose byagenze neza kuri yewe rwose niba byagenze neza pararambwira ati natwe turimo turabura utuntu dukeya ati biragenda neza mbamukubisitiyeho kuri telefoni 150,000 ndavuga ati ntacyo mugire gutya nkeka ko ari abantu bashingiyeho rero amafaranga bishyura inzu kuko ntacyo nabonye bayakojeje ubwo nawe se bateraho mugira ku wa gatanu w'ubukwe ku wa gatanu w'ubukwe ngafara we tuderanje uzi ko wamukuye mu murongo wo kuvuga ku wa gatanu ubwo ndampamagara umuhungu ntibimeze bita ati ndawo ati ntimugane se mumeze mute ati nta kibazo wagiye mbwira ko twe nta kibazo nahamagara ikambere mu rugo rumva iwabo niho nagishaga inama ati nta kibazo ibintu bimeze neza
ndica uwamubazaga ibiki biri bimeze neza nibiki wamubazaga namubazaga sare kuko njye nari nayishyuye yayanje imyenda nari nayishyuye yayanje doko mwagiye mugabana buri kintu cyose yego nari nishyuye yayanje atera ibintu biragenda neza nta kibazo noneho nimugoroba mpamagara umuntu w'umudekorateri arahari nawe arahari n'ubu yamugira ngo ndabone we ntarana mwishyura umugabo yamusiga mu ntara yamuhaye uruhare rwe yabonye n'uruhare rwanjye ndamuhamagara nti kana bite ko mpamagaye kuri salo bakambwira ko utarajya kudekora ati ndagiye aho kuma muhungu ari kumubwira ati yewe ati mbabara urujya kudekora vuba vuba ati ndaje ati umukobwa yasaze atari kwiruka mu gishanga nasaze se ndasabye ko nari niryamye naniturije rwose nasazwaga niki nta kintu cyari konsaza rwose sabe ndagenda ndamugane se akambwira ati se umugabo akambaza ati se umeze neza nimeze neza nta kibazo ndi kumwe na manini manini yari yaje kare ati nta kibazo ati barakomeza gutyo gutyo sabe amugora ambwati ndagiye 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 umuga akambwati cicika ntumubwire ko utaragenda ati we ginagira gutyo ati hari ibintu harone ngereza amafaranga gutyo na gutyo birinda birangira umugora arahita dekoye sabe nageze mu kuri sare mu gitondo saa moya ndi kumwe na Marene ariko aho gatoya mpagazara nyabugogo kuri Provia ndi kumwe na Marene mu gitondo nahamagaye umuhungu amaze biti numva araryamye ese uraryamye ati ndiye ryamye kwa gatano kwa gatandatu mu gitondo umunsi w'ubuko ati ndaryamye amaze uraryamye ati ndaryamye ubuke bwari sangahe kose subize kwa dotari saa 3 koko ati ndaryamye ati ndari rwose ati cyane ego man ate noneho nzamuka kuri sare umuzamu wa kuri iyo sare ni yo hano kimisagara ubu kumpasiteri runaka nawe arangije umpasiteri amuhamagara ati mba rero Jeannette naze uze kumubwira yinjira mu cyumba cye kuko yari yarayishyuye ariko umuryango ati nyine shiremo aha muri iyi sare mbasohotsemo ngiye gufurisha mu mutwe aho ngaho na Marene turi kumwe noneho ndagenda mu gihe nje ndongera nisubirira maho na Marene maho muri sare aho muri iyo sare mu cyumba ubwo nagombaga kwambariramo sabe saa tatu saa yine saa tanu saa sita baraza uryitegereje umusore saa saba saa munani uri kumva noneho abantu bazaga abari buba abandi banjye bo ku ruhande rwanjye ni ukuri barazindutse aho bari buri muntu wese ubukwe bwanjye butashye yubakwe pe sabe baraje Liliane basubizayo ubwo nuko nyine abasubiza ati ni mugenzi hari kwa pasteur Liliane se rwose uri mubyeyi si muri muri ADPR hano hano wo kimisagara nawe ni muri ADPR aho ngaho aho ngaho ni cyacu hano kimisagara ntabwo mwasezeranye muri ADPR twasezeranye muri ADPR aho twa muri sale muri sale ati na arabwa ati ntimwinjira sabe abantu bose bagasubirayo kandi koko se arahageze yanakere bavuga ati ndasanga na dot irangiye nta bantu baraho uje wese ati ntimwinjira ntago bampa amafaranga mugende sabe abantu bose banga kwinjira abantu bari bahari rwose abangira ko binjira banga kwinjira amasare ndagera icya bikora mu abantu banje se sabe barimo bangana iki ni nkaho ari nabo nukuri urumva bafashe bya kwasteri yose yaturutse ngororero iwabo muhungu bayicamo kabiri ati umwe bicara ku ruhande rw'umukobwa abandi bicara ku ruhande rw'umuhungu kuko abantu bazaga bati ibintu se bibaye kuri Jeannette neza ubwo abantu ari habereye ubukwe neza ubwo urumva bwari buhari neza kuko abantu bataje abantu barazaga bakabasubizayo kubera iki kubera ko bari batarishyura amafaranga ubwo gena nayo ishyuye yanjye ariko umuhungu atarishyuye batarishyuye amafaranga yabo Donc amwe agomba kwishyura sare mwagabanyijemo kabiri. Genda n'abashyura yawe. Agomba kwishyura. Na agomba kwishyura. Noneho rero birangije iwe sabe.
abe bakaba bose babasubije ngo ntiyaje urumva uwo nyirisara ntiyajonjoraga musubireyo ntibanyishyuye musubireyo ntibanyishyuye izo sasita rero haza kuva sasita tugeze sasita tugitegereje umusore izo gusasa ko dote yabaye saa 9 ni dote sa nayo ndore nimwe ibyo bihurure baho hakuryo amafutarahari zabe haza kuza abantu ba abantu babarimu n'abashumba n'abadiakoni mu matorero ryacu rya DPR bari baturutse mu ntara y'Amajyaruguru barashe harimo n'umugabo wa Marene araza abantu basanga basubije ati tubwire ikibazo cyabaye umugore arakibabwira amasa n'undi yari yagiye baricara bahuje intebe bakoza akanama ati amafaranga y'uwo muhungu nangaye ubwo ni yakote yanjye n'ubundi ni kuri kote yanjye bariterateranije barayishyura ikindi kintu cyantunguye abo bantu biwabo baraje bihagarara muri bicara muri kwasteri nyabugogo urumva ahubwo bafite umunyamakuru kuri sare uri kubabwira ibintu bigenze gutya none bana yishyuye urumva ntibanaza ngo nabura bifatanye nabandi bavuga Amerika dukemure ikintu kibazo ahubwo aba bantu baje kuri kote yanjye baturutse iyo nge mu Majyaruguru nibo baje baricaye pe bakora akaziga y'amafaranga yabo barayishyura abantu baranyizeza barambira bati nibiryo byo muri dot umuntu bintu twafatanyije tuzabigufasha sabe habe n'igiceri cya 20 bampaye ndahiye imana ihoraho habe n'igiceri cya 20 bigeze bamavuga ati ni iki biryo mana bazaza hano babivuge niba barakimaye kandi nokuri nta bife nimwe yabuze ntako ntagize kuko numvaga nshaka kunezerwa numvaga nshaka ibintu byiza nta bife nimwe yabuze sabe ibyo biryo sinzi nuko byagenze abantu ntibanabiriye bari kubirya gute kwiyo sari yari no gusezeranira abandi bantu ko barangije ubwo muri uwo muhango n'umundi amasake nageze ko byarangiye tujya gusezerana n'umundi andi bandi bagenye bahagaze nkaho umusore yaraje murahagarara na se mu gisharagati nta kibazo ubwo mba koko nta kibazo sabe ubu niyemere ku bantu ndimbere y'abantu muri dote ngo jye bimeze gute urumva umusore yagukoroze wamubuze ntiye nishyuye sa reka ndavugira ikintu cyankubise mu cyanyishe noneho ubundi bakobwa dukunda ni ndabyo abantu bajya menya ko dukunda ndabyo shasa byaje ntarurabo yaje natanga nakino kimwe bibabe n'umuntu bize biziye gutyo ababyeyi bari baturutse babo kumwe abantu baza mu muhango nta giseke mbese bwari umwuke birutwa na filimi filimi yo ibintu byose babikenewe babikoze bo nta giseke ababyeyi binjije binjiriye gutya nk'amaboko urumva umuhungu binjirira ndafika sawo noneho mana ya none se kwa kundi umuntu abone umusoraje bakamumushyikiriza warasetse wararakaye wamubwiye iki mwavuganye nseka nseka nari ndi kurira mu mutima nuko nanze kurira imbere y'abantu ubwo se hari igihe nyine kurira imbere y'abantu bikagucanga ariko byarambabaje ubukura bukomeza byarambabaje mu mateka byarambabaje byarambabaje kuki z'ubuko bukomeje muri izo kondisiyo sabe nta kintu umusore yateguye nta kinta nta nta kintu sabe byarambabaje nta nubwo arimo araguhamagara ati byatunaniye reka dushaka ukuntu dufatanye buryo bibaho munashobora kunanirwa umva icyo kibana kivuga rwose abantu ngira ngo nabantu barabashuti be cyangwa babanye ntabwo byari kubanana kuko mbazi nk'abagabo b'imfura barahari penzi n'uyu munsi bakivuga bati yatubwira ntabwo ibintu ntabwo ubusabye bigeze hano baramwe ati kuki wasabye juri ya mwana kuki wabyemeye kuki utavuze kandi koko ndabazi bari kubikora ariko ubukura bukomeza sabe ndabukomeza noneho ndicara ikanzu na kodeshe siyo bampaye ibintu biraho ati ubwo nagendeye muri kwa guhemuka kwe abantu b'imyenda bati amafaranga waduhaye niyo y'ibintu twakuzaniye ntaga amafaranga se mwayaduhaye aho ngaho induru ziri kuvuga uwo imyenda ati nimwinjira mutaranyishyura induru garuka bw'induru abantu bari baburimo amakuru barayafite kandi sibake pe sibake induru ariko induru muri arese businduru ziraba sabe ubwo aho hantu nka uri umuntu ngo hereho tuwe uri imbere yanjye wabigenzuta wakweshimye nge ntago nakomeza ubukwe ubu niwe ngiye kubera ikize wowe warabukomeje nge narabukomeje igihe nara ubona ko nta kigenda ariko uravuga uti ngewe narabukomeje reka nihangane ariko nange ubwo okay sha muri sare se mwaravuganaga nicyo nakubajije ubwo sare kuvugisha nawe kumvugana iki nawe urumva muri dote yarampobeye ati ariko sharati wambare ukishima ntinshimishwa n'iki se nk'iki kiri bunshimisho nshimishwa n'iki ako nuzo n'umwe mu magariro uzamumbariza ati umuntu ajya gusaba ntarura bajyanye nta nakadoyo umukobwa afite wasa mumbarije sabe
Oya rwose yaranaturindiriye sa hafi sa 12 zigiye kugera rwose Prosper Imani mu humugisha yaraturindiriye korali zirananirwa zo zirigendera ubundi korali yengira ngo yiwe yaririmbwemo n'abantu barindwi ni barindwi yiwe bagenzi be bagiye batigendera iryo joro ninde wari kukurindira iryo joro ninde wari kukurindira murasezerana cyane Umva urugo rwawe sugiye mu rumeze gute urugo rwatangiye mu mushagara rungana gutyo ubwo subwo aho ngaho mu mutima haba arimo harwaniramo byinshi Sabera erega aho ngaho ni ibintu bipfira Janette ibintu byose buriya no kuvuga ngo ikintu ubuhamye wabugamije ni ugutegura ni ukurebamo abantu gutegura urugo mbere gutegura bakanabwiza nyuko mbere nicyo rero nkubwira mu mutima wawe umva urimo urategura iki urugo rumeze mu mutima wanje mu mutima wawe urumva nubundi ni namaze kugwamo urikumva Sabe ni namaze kugwamo Hanyuma yona nayere nkubwira none Sabere ikintu kizakubaho cyangwa gikunze intambara uzabamo bantu bakaguvuga abantu bakaguseka abantu bakaguta abantu Sabere nkiraho nabonye kwicara mu ishuri rikomeye nta ruhare nabigizemo yababawe nabonye gutsinda nabonye abantu bamva nta ruhare rw'ibyambayeho nagize nabonye abantu bandeka nabonye abantu banuka ibyambayeho nta ruhare nigeze mbigiramo nabonye abantu banjugunya nabonye abantu amatelefone bamboroka nta kosa naguyemo ngo mbigiremo uruhare ari ibintu byangwiririye abyo narabibonye Sape narabibonye ariko nta ruhare ibyo bintu nabigizemo byarambaye nta ruhare narigizemo icyakoza wenda uruhare abantu bambwira nuko ntabaye maso nkiribona ibyo bintu nge nacyo nange mvuga ubwo nicyo nyine buri muntu aho ujya mu rusengero gusezerana bimeze bityo ndagenda wavuze se ko buriya ari hahandi nashatse kuvuga kuri kamera amaze kurahira reka ne kubivuga kuri kamera cyari biri mu mutima wanje kandi kwibwira abantu kuri kamera byari biri mu mutima wanjye byari ku mutima wawe ni ibiki byari ku mutima wanjye nashatse kuvuga nti neza byagurutse ko nuko tubandi bitewe n'iki kinyoma bitewe n'abantu mbese nani nsenyeye ikinyoma ku gatuti Sabe nashatse kubisenyera neza ku gatuti neza ngiye guturika amaze kurahira ngiye guturika amaze kuvuga ati mwemeye nk'umugore wanjye tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa se sagarutse nshaka neza ngiye guturika ngiye guturika pemene mu mutembo gati yewe nda nshingiye ku byambo bane kinyuma ngiye mbikubise hasi ntago ari umugabo wanjye bigarukira ku muri ko byose ko mutima n'ubundi narabijyanye eh no kuvuga ngo akikwemera nk'umugore mumaze gusezerana wowe mu mutima wawe uravuga uti ntago ari umugabo wanjye murataha yego koko none rero Sabe erega Sabe ibintu byaba nyine ariko hari ahantu uvugutira hacyo reka turere Sabe nkibona nta keke cyakoze mana wowe ngo wari bukiro kiri mu rusengero rega ho ngaho n'uruzi ujye muri sare reka tubanze urusengero tururangize murasezerana turasezerana nta kibazo cyabaye mu rusengero pasteur ntacyo yababwiye namwe ntacyo mwabiganiriye kuri situation kiva mu modoka gutya Niva mu modoka myihagaze kuri ngo wa pastor abashe kubinjiza. Mushumba yarambwiye ati wihangane twamenye ko nta kibazo wowe umukobwa akiriyo ahubwo iwacu umuhungu wacu niwe watutengushye. Mushumba niko yambwiye ati komere. Uwo Prosper. Ati komere nirankomeje yarambwiye ati twamaze kumenya ko wowe nta kibazo ufite nk'umukobwa umuhungu wacu niwe wagize gute niwe wadutengushye. Sabe. Ndasezerana
mutima wanje ubabaye mutima wanje wishimye ushenga kushira ndasohoka nshira mpabaye mfite intimba ugiye gusezerana ufite intimba akunye byemerere iki cyo ntago myumva uri erega muntu icyo umuntu atandukaneho n'inyamaswa nuko tugira amahitamo sibyo amahitamo ari mu bwenge sibyo inyamaswa njye nyagasani yazihishe Sabe none ko byambayeho Sabe. Byakubayeho nyine wahisemo. Nahisemo. Ukande kigiye washobora kugira pastor tero pastor reka tureke kugisezerana umugeranye imbere y'Imana rirakomeye burana no kurusha rya leta. Kuko Imana biri hejuru ya byose. Naga Imana kigikire kenye mave nawe utamira nk'abantu. None se ko mwakoze ubukwe bw'ikinyomika bwemera. Nyine bwa ubwo ni ikintu nyine nako ngomo Sabe mbabara na rwose. Oya icyo cyangwa kugira ngo abantu bumve. Mbabara abantu babyumvisha Imana yarabyemeye. Ibyo ngivyo nicyo kigerageza ikintu ikindindiyemo sibyo cyane ikigira igwo yarabyemeye nkicamo kandi nanone ikindindiramo rikankubwire Sabe nubwo twahuye nibitugerageza insira nibazo bya mwisi ariko Imana yagaragaje kunesha Sabe ahantu narindi nagombaga kwasiga ubuzima nagombaga kuba umustamya kwa re Janet sibyo ariko nabinyuzemo ha cyo murasezerana mujye kuri sare tujya kuri sare noneho induru yo higira kuri sare na hasanze za ayo mafaranga umudekorateri ati ntimwinjira ntimwinjira abantu bose barimo barande babandi twasenganya ati ha ati umwabwira ndati Janet kose ntago yari kureka kumwanika gute se imana yareka kumwanika gute Janet afite indara mesa 3 n'igice imana yareka kumwanika hi undi mu gitondo bakimubwira ati dote yimeze gutya ibintu biri gupfapfana undi muntu nanize nk'ishuti yange ikomeye umuntu rwose nzi nk'ishuti ahamagara mugenzi we ari kunyambarira undi nduhanda aramubwira ariko ati Janet kuko uri kubona afite indara tarayifite ati ndarite wo yati ndabana nyayo afite atari karayifite ubwo natarayifite kuko anzi katwite gyewe kandi ntago mbeshya nzi katwite mugenzi warambwa ati wamwumvisha ati ndabwa nti mwihorere nta kibazo tuzareba iyo barakorera bagushinjiza inda bakabona ntayo ufite bitavuga ko wayikuyemo ubwo nuko barakorera niko rya bitwara ariko ntacyo bitwaye n'umuntu amvuze kuri sare usanga buri muntu afite igice ati nti mwinjira hano induru sabe ijegera ati ntimwinjira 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 yari wadekoye na sare ibyo bari mu gitondo bari biterateranyije abantu batuse nkaba baturutse majyaruguru bari byabikemuye mu gitondo abantu batuze majyaruguru njya mbabwira ntiteka mwubaho noneho ahubwo uwo nguwo wa mudekorateri ati ntimwinjira mutampaye amafaranga simbaze uko byagenze urumva nari ndi mugabo cye cyakoze umugabo wa Marina we yarahavunikiye bikomeye kwari wasaga nk'umuntu n'ushinzwe ubwo buko imana n'imana n'igibura n'abantu ikoresha tubona turinjiye muri sare sare mu abantu bangaye kuta ka video ariya n'abana abantu babarika n'abantu baraho babarika rwose tanamenya ngo na reception yabaye abiba gutyo sabe ndahagarara rwose nda mwari undiyewe reka nkubwire narasenze ndaseba umva rwose njye njya nkunda kugira abantu bavuga ati niba uzi ko wanasenze ukaba uri mu kigeragezo cyo gusaba cyo kumwana ihangane kuko wese wasebye gute ndasa sabe urumva ntarasebye ndasa sabe ubundi erega umusore niwe nyirubukwe none kuri reception mwagiye iwabo kuki ari wowe wasebye se sha sabe byihorera ntago ariko abantu babitwara ntacyo nyene tubwire sabe ubwo buri uzi buriya uzi ko njye bona babaye ku buryo urumva abantu bose bavugaga bati ariko buriyo uriya mukobwa abandi bati ya buriya yiyemeye ku muhungu ko afite amafaranga none dore ubukwe burabapfanye ubukwe bugize gute na gute noneho nyuma gatoya nageze naganira n'umuntu umwe wasaga nk'umwegereye neza ntiriwe mvuga izina rye hano aravuga arambwira aterega burya n'abantu banze kubatwerera ngo bazi ko warushije ubwenge umuhungu wamubereye indyarya ngo amafaranga ngo yagista ngo bamuhaye ngo warayariye urumva sabe ikintu naguyemo ati uriya mukobwa yabaye ingegera ati yari amafaranga uriya muhungu yatura muhungu ubundi yari yamukunze ati kubera ko yumvaga ko agiye kuzafata amafaranga ya gisigo sabe sinari nzi iyo biva n'iyo bijya icyo kintu rero sabe nagikubitiwemo inkoni utamenya
kuri sare se byarangiye umudekorateri mumwishyuye mwinjiye byagenze gute uwo mudekorateri umusore yavugaga iki muri mu gihe izo nduru zavugaga we yavugaga iki mwabijyaga inama gute nakubwiye ngo uriya mugahungu arakubwira ati gese ntinya gusema aranakubwiye ati nubwo nuragera muri libusi nase ibyo nta kintu ntinya gusema aho ngaho ati ubu ngubu muhagaze nyine mugatimba mugatimba yarakubwiraga ati giye nta kibazo yakuvugisha se ntiyanamvugishaga wabandi namubeshye imbere ya kamera ntimwavuganaga mekareko mwari muhagaze gusa murebe nari cyane cyanje sumba kumba none z'urugubwo rw'urugo rwajyaga inama gute rega byari byandenze uhoze urugo rwigeze rugi inama sabe mbabarira urugo rega turi kuganira none se bigende gute wa muntu rega turangiriza ikiganiro hanga none se rega nkeka ko ubuhamya bwawe bukwiye kwigisha imiryango none se sabe reka mbanze ikibazo ikibazo gishobora kuba ku bantu gutyo ari umugore n'umugabo kubwo ikibazo cy'ubukene bibaho rwose shabibaho cyane pe ugasanga umusore yari yiteguye udufaranga ntiyatubona ariko kugira ati rushere wanjye ihamane gatoya reka mpamagara uyu muntu yanyemereye ko anyohereza amafaranga turasebye yego ariko turaje tuve mu gisebo ibyo ntacyo umva n'ubu ngo na nyuma yaza kwicara akambwira ati rwose byari bimeze gutya bimeze gutya shasabe atanyewe narene nabimubajije tipe arambwira ati rwose ibuko nabwishe mbuzi tugende ibintu byanjye byose mba nabiteguye nta kimwe nahutse ati nabwishe mbuzi kuri sare ntago kimwe mwavuganaga mwasebe ntacyo sabe ubu ngiyewe naguye mu bantu abantu barampinduka mbareba babandi bose barahagaze none ngabona abantu rwose nari nize nk'imfura za kamfasha zikansanga sikambira ati ceceka imana izagoza amarira babandi bajyaga bamanura bakambwira ati jane imana iri mu ruhande rwa imana izagukomeza imana izabana na mwana wacu ukomera sabe nibo nabonye bahagaze bati ah mbabara twigendere ati twigendere bari bahigendera barigendera bantu barantaho sare muyinjiramo se finalo sare mwaye byarange muyinjiyemo binjiyemo binjiyemo se wene binjiyemo ntanga mindirimbo ngo nyine aba bandi baturutse iyo ngiyo iwabo baribyinira bakubita mindirimbo ati turishimye tunejejwe n'Imana mu mutima umugeni ari hanze se nese ntitwari twinjiye banyine dusobanurire Jeannette rero biragenda gute twari nuko ngo urumva twe urumva twavuye gusezerana dutusanga nyine induru zabaye gutyo sabe zabaye gutyo hanyuma abantu sinzi ukuntu babigiyemo ako kantu ko sinzi nuko byanagenze ubwo umugabo marene afata umubyeyi ati tubabare wakabyara gutyo na gutya ku buryo hari amafaranga babona bagwaye mwibahasha mu mpano sabe bagiye kunwikurura urumva ni ukunwikurura kuko urumva kunwikurura nibyo by'umuhango nakunwikurura hari ikintu ntacyo ni uko nyine ko nta muntu wari kunwikurura ni umubyeyi nari nizeye okay hose ndanahagera kwanza noneho ndi twa dufaranga bampagaza abantu hejuru dupfungura uduherezo utwo dufaranga twose ndabona ariko se amafaranga ari ati ntibaguhaye tubaje sabe ni ukuri kwiyera abo urimo amafaranga bati fungura imvara afungura uduhereze sabe ntinye imana ndi imbere y'abantu ibahasha nasanzemo amafaranga menshi ni ibihumbi bibiri kandi yarimo ni inoti ya magana atanu amafaranga nahise nyabahereza yewe nawe nti ibi bintu ndi kukubwira nari ndi kumwe n'abantu b'inyangamugayo twicaranye gutya wakwicaza bakakubwira ko ati rwose twari duhari uretse ibintu abantu bavuga batazi batanahagazeho sabe biba gutyo mujya muri sare tujya muri sare sabe ndagenda ndebye keke wari wabona kaga keke kakumwana nk'imyaka nk'itanu yagize kandi veriseri nako ndashimira pare wagateguye none se yahise agashaka vuba ubwo yahise agashaka rwose arabikora nati wenda abageni bataza guse ntitwa sabe njye nawe natinye narasenze kandi ndanase nawe nabihakanira nako na benshi barabizi wowe warasenze narasenze humura sabe narasenze sabe kije kiva herere sha sabe wabyihoreye nzo urumva warasebye burundu kugeza igihe uzapfira sabe narasenze oya oya wenda imana izagira uko ibigenza zahindura amateka wenda aho wakomerekeye arya imana ihakomorera ariko basi izabikore urahumura jane nta muntu useba iteka keretse uyu yusupfu kandi ntabwo ariyo gahunda iri ku buzima bwawe nona ntabwo ihari ariko ubwo urumva noneho nawe arimo umbwira ati ngaho mu rugo byagenze bite we ya muri sare bw'umwami habaye ya mihango abasaza basubiranamo nka barebe barongera baravuga umugabo nta kintu muvugana ntacyo pe ntacyo mu bukwe mbese wari warakaye nari narakaye cyane nari narakaye bimwe biteye agahinda mutima wanjye niho marenaga yamwihera ngo se basi bagerageje kwishima ariko kwishima biranga
biranga bicishimana nabivuze narabivuze pe narabivuze byishimo sabe narabivuze gerageza uvugire mu ijwi riri hejuru je Jeanette narabivuze ku buryo n'uyu munsi nta byishimo njye ngira kandi sabe nkunda kunezerwa ndakwishimana n'abantu nkunda abantu ndakuganira nabantu ariko pe n'uyu munsi nta byishimo njye ngira kuko niyo mpuye n'umuntu mita mbona kwansomye mu cyakintu nawe nacyo reception ubwo mwakoze iki sha reception rero nyuma mama kado akabamo amajambo akabamo gushimira imana rega abantu benshi bari mu mama kado bari bigende sabe menya ko ushuti zanjye zazindutse kareze buru gukwe bigera saa 7 bya saa 7 nta muntu uri kuri sare sabe bari babako bagihari nje rega nta abantu banje bari bahari sabe ki nta abantu banje bari bahari n'umuryango wawe ntiwari uhari bwite umuntu wahabonetse angira ngo imana marine yampaye imana ndi mubyeyi nawe yampaye ni impano ubona nambitse ingofero nawe yampaye urumva ngira ngo nizo mpano nafashe ne nabantu nka batanu bampaye impano ubwo nibo abana bari bihanganye bari bandindirishye bakunambaho banambaho sabe abafiye banje babuze imodoka ibatwara bajya ku rusengero bahita bitahira noneho abari baneguriye impano ngo basiga bazibikije umuntu impano bibagirwa kuzitanga mu mwanya w'impano babigende noneho ubwo naba abantu basi bari baturutse bo mu muhungu narenze ko bari bunandepane wenda mu modoka yabo bakagira abantu bakamira mu mwanya bafiye naho ntibabatwara babata kuri sare abafiye abo uko abigenza bakura amakanzu barigendera baritahira ngize amahirwe mbona utwana tubiri tuzanga kuri sare sabe tuzanga kuri sare mbona mva mu modoka mbona utwana turashisha sabe yeswe mbura umufiye numwe sabe mbura umuntu numwe ndeba gasuka kuma ubukwe ni bwo kuki sabe ikira kintu yo ngitekereje umutima urambabaza kuko nuko natekereje ubukwe nakoze sabe nibwo bwa mbere nanze ibiganiro ndarira ariko sinzi impamvu aho twana twarambwiye tuti Jeanette atirega wihangana abafiye batashe kuko twari tuzi kubona uriya modoka turutse wa umuhungu basi bari bubahe rifuti ariko abahose bata kuri sare ndavuga nti basi kuki batangira inyimuwe ko nubundi namaze guseba sabe ubukwe bwapfuye kibatangiye imwe ngo batware abafiye sabe n'ubwa mbere nari narifashe n'ubwa mbere nari mvuze kino kintu nkereka abana marira n'ukuri pe n'ubwa bwa mbere mu buzima ariko ubundi numvaga nkomeyemo ariko gukomera aho biranze ariko sabe byarambabashe barambabaje mbonye mbuze umufiye n'umwe ku rusengero nambitse abana n'uyu munsi sina nta foto abafiye ngira nta kintu wambaza ngo nkubwire kuko umugabo nta kintu ugera bimubwiye cyakoze nabwiye kamerama hari udufoto tw'abafiye waba ufite basi ngo uzampeho arabwa tuzancakira 15,000 basi ngo uhe dukeye wese yarishyuwe kameramani nawe ntiyishyuwe korega nawe ntiyishyuwe nawe arimo bavugije induru kuri sare cyane yari yanigende umuntu aramugarura ati basi wadufotoreye Jeanette ifoto imwe basasohoko y'urwibutso n'ubundi mukwe yakwambuye sha reka mubwire sabe nahuye n'ikigeragezo sabe ndamwara nimbi kubwira ngo narasebye sabe ndabihamya ko namwaye ndabihamya ko navuzwe ndabihamya ko abantu banutse ndabihamya ko isi yantaye sabe nta rwari nagize mu kigeragezo ndabihamya ko itorero ryantutse inshuti zirandeka bavandimwe baranjugunya nta ruhare nagize muri ibi bintu byambayeho sabe uretse ibintu byashatse kumbaho biraza ihanagura amarira Jeanette humura nyagasana zakomora humura sabe ni ukuri uretse umwahungu utaravugishije ukuri niyo avugisha ukuri sabe ntabwo tuba twarasebye kuko abari bankoreye ibyo bankoreye bari no kongera bakankorera ibindi sabe yose yari irimo abandi nta bantu bari bayirimo muri reception wari ufite intimba wari ufite agahinda nari mfite intimba sabe abantu mana ndababara ngira agahinda kenshi mu mutima wanjye ndavuga nari ko basi sabe ari nayo mpamvu ndi imbere y'aba
nacyo se mu rugo kwibiranga muhungu ndamunanira ndavuga nti ntibikunda njoro ry'ubuko cyamara nawe ntibikunde kuko warampemuye mukiye wampemukiye izo maraga nazo nari kubona sabe wese wumvaga bimurimo nta kibazo wabonaga bimurimo uramwe ngo natinya guseba nagatinya guseba nagabitinya pe nagabitinya rwose ntagabitinya ko nange yarabinyibwiriye ati cyo wavuga cyose ntacyo kimbwiye ntawe nzamvuga ngo musange mwishuka mukuri mugeze mu rugo abifata nk'ibisanzwe sabe ureke noneho nageze mu rugo numva kuri saa icyo gihe ngo wabonye ukurya ngo wabonye uku wiriwe muri stress no gutukwa muri stress nari nasize akana kagakobwa mu rugo ndamuga ntariko wariye ati ntabwo narishye ntabwo wariye ati none se kuki utariye ati nuko ntabwo narishye n'umugeni ntiyari yariye ndamubwira nti none se mita ubwo pare nawe barahageze aje kutureba nawe imana izamugisha arangije aje kutureba aravuga ati se ko mudategura ibiryo ubwo ari parari babase ati ko mudategura ibiryo ati nta biryo bihari muhungu wanjye ati kuko nta biryo bihari umugeni koko araburaye nta biryo bihari urumva abapare bafite akazi gakomeye pare bose nzi ukuntu yabigenje aravuga ati twa twatanye na murumuna w'umuhungu tabwira murumuna w'umuhungu ati ngwino tujyane njye kureba nkoresha umureti umugeni awurye sabe ntabwo nawuriye izo mbaraga ntabwo nari kubuzibona kuko nari nakomeretse ndavuga none se uyu muhungu kuko niba si ibyo ukuri ko yashatse umugore bavuye mu rugo uti mu rugo uyu muntu mba nazi n'ukora iki uburyo we yanabwiriwe yiriwe mu rugo rw'abageni n'ubu akaba aburaye ibaze ndagize none agenda karandenga sabe agenda karandenga pe none aranaburaye ati ataraburaye sabe ntabwo nawuriye nacunga naravuze ntibyanga bikunze ndibikwereke agashya ndibukore sabe nanze kuryamana naho na n'uyu munsi nicyo kintu agenda ndeka byage donc abashyitsi bamaze gutaha ba pare ba marine ba se rega hari bashiki b'umuhungu babiri n'uwo mukobwa wundi wa gatatu na murumuna we nawe ubwo yaraye mu rugo umuhungu musore nawe yaraye mu rugo batwaye mu nzu turi nk'abantu batandatu buryo noneho mbona biragoye ariko ndavuga nti n'ubundi byanga bikunze ntabwo uryamana nawe mwasezeranye neza sabe rwose reka nkubwire ibi bintu nabikomerekeyemo icyo abikora ninginga buri muntu wese basi ari umukobwa ujye wirinda guhungabanya umunezero w'umuhungu umuhungu ujye wirinda guhungabanya umunezero w'umukobwa kuko ntabwo bigenda neza iyo wabyishe rwose ntabwo bigenda neza ushaka ibyiza urabiharanira sabe n'ubu nicyo kintu no muri ribu yamuhima yandese ati rwose ati baze kugira ngo ushake umugore ati yahita afata icyumba cye bigende gutyo uwo munsi ntimwararanye mu cyumba njyewe nzi ko nanze kuryamana nawe cyane rwose ufata icyumba cyawe afata iki urugo se ubwo rwabaye hari n'ubu urumva ko urumva aho hantu mu byumba hari ukuntu byagenze nkarangije nkajya bene nyina nkabyikora kuba ari bari aho ngaho njya niryamira no mu ntebe muri saro kuko urumva nta muntu wari ntiyari kunsakurisha njya nisigana no mu ntebe muri saro asinzira sabe ndaceceka urugo urugumamo ukamukwepa sabe ninjye si izo mbaraga nari nzifite sabe ni imana ibona tugiye tubawe na kaga irabyemera tubicamo ariko hari ibintu nayidukingira ni imana urumva noneho abantu abo bakaza bajya kunsura icyakora muri iyo minsi yose twamaranye imana nta muntu wigeze mbona aza kumusura nta n'umwe abantu banjye barazaga kunsura ati turashima imana yagukoreye ubukwe abatazi ntanubwo yakundaga kenshi kuba nahari n'abashyitsi bazaga kunsura yarigenderaga ibyo ntibyabaga bimureba ubona n'umuntu utagira ikintu yitaho ati janete ati komera ati ihangane turashima imana kubakira urugo nanjye nkabereka ko ndi guseka ndetse nkanabereka ko nubatse ariko ntubatse ubwo donc ubwo mu cyumweru cya mbere cy'ubukwe hano umuntu ntayo mwagiyemo dekada ibyo ntabwo byewe ngo n'umugabo n'umugore bari mu kwa buki ibyo ntabwo mbisi
ntago byumva ikizi uko bwararangiye guma mu rugo ntago byo nawe akajya muri gahunda akagira muri gahunda ze atariko ati bite bigezeho numva umutima wanjye none ugiye gushkwanyuka numva nimbara none irandenze aribwo nafataga umuntu umwe ushitsi yanjye ndo mfatana marene n'umugamarene baraza mpamagara n'abandi n'undi muntu nawe n'undi muryango baraza turicara muri sala n'umugabo hari ahari haramaze igihe cy'umushinzi urugo Jo mi nu cuesi, nu cuesi. Ati gurcio, ati bineze gut, ati gurcio, na gurcio, gurcio, na gurcio. Aba bwizukuri. Ndangije, mugabara babwati rero ngi ati mugabama namatse se nukubera iki bintu twara ati kutubona gutishimye meze biti. Ati gera rero ati ngiye we atumugura namubwije ko ndambwaka impamvu nishe buno bukwe ati ndabona gateretwa n'abahungu beshi ati mpitamo ati kumubeshya kugira ngo mutware nicyo kintu yababwiye barahari imana aho babikubwira ahitamo kukubeshya ngo kugyanganwa nicyo gisubizo yabasubije nacyo ni nabo nicyo bafite nakubwira rwose umuntu wandikuri kuri kamera akabikubwira rwose yarababwiye gutyo arababwira arababwira mumaze icyumweru kimwe ubwo rero muri icyo gihe arababwira sabensigara n'intimba mu rugo sigara na gahinda mu rugo kandenze barataba gira ngo ndishimye nanga kubyereka marene nanga kubyereka abo bantu ndakomeza mpfiramo ndapfa ndakomeza mpfa ndapfa ndabyemera ndangije ariko bwo bamaze kugenda ariko ndi gupanga gahunda zo kugira ngo umuntu ukuntu nsohoka sabe batahana abo panga guhita uva mu rugo ko byari igisebo kibi kikomeye sabe rwo ritororo ryacu no kugira ngo risohoke nti babyoroshye sabe baradutuka nibyo ari kugira ngo risohoke sabe ni bakuvuga bakugereka ibintu ubu bidose tinki byo bazi nibyo batatse byose bakabikurundaho ariko kubwe giye bikomeye kwasohotse mu rugo aya kwita umuntu batakwita umuntu wananiranye batakwita no urutari kubaka batakwita ko nubundi wari ku waruje ubari uwo muhungu wa mafaranga utazi naho havana nkajya sabe utazi naho havana nkajya mba bavuga ibintu byinshi ariko byo byose kugwa intimba nari mfite mu mutima wanje umuntu akamunga akambwira ati yewe nakugese ugiye nana kwica kandi imbere ye yakubwiraga se avayinka akambwira ati yewe ndaguhemukira namara guhemukira byakurenga umutima aterega yewe nabona uturirimbana nta wunzi hikibi sabe nakure na usamba bari umuhamagare mubonane intama imfura nyanga mugabo ataguhora hemukiwe wa mwana urumva sabe ndakugendera ngwana n'umutima ndeba ubuzima ndimo ndeba ko nta n'igiceri kiza nandi gufata ndeba ubuzima hano nzaca noneho noneho sabe umutima kambwira ati rero wowe imatero uzayijyane ibintu uzabitware ikiri umugeni nkiri umugeni ndaho niwe umwana twabanaga nyine n'umwana nawe usenga mu nyamasengesho yambwira ati ariko mami kuki duteka ibiryo nturye mvuga ati nta mutima mfite ati basi ngutekere iki se ni ntacyo ati numva nta n'ikintu ushaka oya nimwaganiraga mu rugo nyina ntacyo yarabize yarabibonaga ndavuga umugabo iyo tahaga ntimwagiraga ikiganiro nta ntimwasengaga byinshi twavuganaga ku buryo nigeze no kurwara ndaremba ndi mu rugo ndaremba cyane ndaremba cyane akajya tahaka asangana iyamye mu ntebe nta namvugishe bita mfata umwanzuro wo kwigira kurwarira kwa marembo ndarwinda ndarwara ndaremba nararembye barankurikirana baramvuza ndakira kandi bamarena sino babwira ikibazo mfite ndabona bari bakize yorera sabe ndicara ndebye ubuzima mbaye mu nagahinda umutima ukambwira ati ko jane kwatanye amarido meza kwatanye ibirongoranwa wabiteruye ukigendera urumva ati wabiteruye ibi bintu ukigendera ndavuga ati ntabwo ndi bubitware tima nkavuga ati ko nzatwara matera nkare n'ibikoresho bicyaye mfite mfonderaho ubuzima undi mutima uraza urambwira ati ko none baza azatagenda abwira itora ati wa mukobwa yarambaze ha amafaranga ati we yahise ndakubwira ati ibintu byose byari ibi yanakubwira ati nta n'ikintu uyu mukobwa yazanye kandi bubi cyane abikubwira rwose nta suna agira abikubwira ari ati bigezeho sabe mfata umwanzuro ndapfukama napfukamye muri salo ndasenga mbwira imana ni uri umutunzi w'imbabazi uri inshuti nziza tugira inama tukabapfapfa ndabyemera ko nabaye umupfapfa ariko wanyemerera ukancira inzira ukansohora aha wanyemerera ko nzi kuri umubyeyi utareka abana ko nzi ko nubwo abantu badutererana ko utadutererana ko abantu batwima amaboko ukaduha amaboko wampaye amaboko yo kwimuka sabe nago nzi ukuntu byagenze nago nzi ukuntu byagenze sabe sinzi uburyo nanjye amafaranga yo kwimuka nayabonye 150,000 ndayabona
sabe ndayabona nanga kwimuka harukuntu wenda abantu bavuga ati natashye sanga umugore we yagiye sabe icyo kintu narakirinze kuguma barano none nari mfite muremure n'abantu kuko bazi ko nasebye ndavuga ati none ibintu binyikubiseho bya bintambara none bya binduru ndende sinabona aho mbicikira ndakugendera sabe ndagenda njya gushaka inzu nzo ndayibona umugabo mukiri kumwe tukiri kumwe atazi gahunda ari gupanga atazi gahunda ndi gupanga icyakoze uwo mwana we yarazizi ndangisha mbonye ntibwimuke mpamagara Marene kumugoroba mpamagara na Pare pararambira ati giye ntago nzaboneka umuganire no nyamara uzabwira umuhungu wa kwejo tumushaka na Marene nange namubyiye kazaba hari parati giyewe rero ati nawe uza kumubwira ati ariko giyewe sinzi niba nzaboneka nimboneka nzaza nkaboneka sinzaza ariko uwo urumba papa we uko twishyira giye atuze papa we byeshi yarabize yarabikemangaga barakana mpamagara kambwa ati ko bamuhungu ambwira ko mwanze kuryamana bimeze bite bacecaka nawe nkamwihorera ntugire igisubizo mu singire igisubizo mu ariko aserega nawe nuko bani mukuru nyina nuko ari we nawe umuntu wo mwitorera imbere ariko iyo mutima umuntu bafite babawuzi nuko itorero ryica ibintu ribizi rikabirije abantu bagapfa bakabora ribizi ariko baba bazi kugikomera umuntu abana nacyo ese bo nibawe uri bahari je nasezeranye ntibakibonye dote se ntarimo barakore gusa ntibabibonye nubwo batuvuga bakumva kudukubita amabuye n'ibyo bintu byaba bari bya mbere ugira ngo abo nibabibonye ndangije sabe nabamuhamagaye pare ntiyasha yari undi muntu umwe nari nabwiye ufite umuhungu nawe ntiyasa Marene yari ahari ati reka duhamagara umuhungu baramuhamagara ati jye nibereye Nyamirambo mu kazi turi mu Nyamirambo ati vayo mu rugo ngo urumva twabaga karuroma ndumugebe n'ihombo ati ati ko ati ati none Jeannette ubwo ati Jeannette ati mongera muhamagara mpamagara undi mubyeyi umwe nawe ubwo araza ariko abyumva kuko nawe yarasanzwe abiziho izo nama ariko arangije ahita yigendera ariko ati ibintu ndabizi cyane umwana bimaze kumurenga maze kurenga ko tubyumva bimaze kurenga ubwo biba gutyo umuhungu araza yicara mu rwa parika moto arangije araza aricara atya ubumugabo yarakira umuntu munini cyane araza aricara atya ati Marena ati kanati imeze bite ku mugore ari kumbwira umugore yarataragiye ibintu byamunaniye ati kandi ndabona nashyizeho imbaraga rutangiza ntayo taho byageze ndabona ntayo ngo niba ari byahisemo nagende nuko nicyo jambo yamusubije ati Marena ati nta kindi kintu wanakongeraho ati niba ari byahisemo nagende ati ngenda nigiriye mu kazi sabe sari saa tanu nyago twatangiye karama nka saa yine saa tanu z'amanywa rwose nibwo sabe nibwo nari ntangiye kumanuka mfata mare na valise ibintu najyanye n'ibyo sabe nta ntebe ze nakozeho nta meza ye nakozeho na gaze jyewe natahanye narayisize rwose mana ntagiye ngura imbabura sabe ndagenda sabe naragiye ninjira mu nzu nyirebye inzu ngiye kubamo nta kintu kirimo sabe nta kintu kirimo ariko ndagenda ngira agahinda none ndanaceceka mbe ko ibintu bicecetse hashize amezi umunani ba muri gato nta n'umwe wari ubizi kandi abantu benshi bari bazi ko tubana abantu bose bavuze ejo bundi babonye ariko iki kiri ibintu bisohoye ntabwo amezi umunani yose bari bazi twajyaga duhura yo akomaje nete wabaye ikigeni cyiza wabaye urwana rwiza warabyibushye wamburaniza ariko umugabo ni mwiza kuko kandi sabe maze amezi umunani mba muri gato ndi no mu buzima bupfundikanye gabisabe bugoye bubabaje buteye agahinda ubwo urwo rumaze imyigi gihe kingana iki amezi abiri n'iminsi 26 amezi abiri n'iminsi 26 hafatatu yego impeta wese uyikuramo neza sabe nta regira meta sabe nta byishimo na yambaranye sabe use nta ndayikwa muri meta yo mu ruho meta y'umubabaro impeta y'agahinda sabe ndayizirika ngo imarire iki kuko nawe kuri umuntu wumva ndayizirika ngo imarire iki sabe erega sabe kandi umenya ngo abantu babyumva abantu bumva ibintu uko bitandukanye babyumva bitandukanye menya ko uyu munsi umuntu avuga ati umukobwa bimeze gutya na gutya ariko ni njye muntu nzi icyo nahuye nacyo umutima wawe wo utarahuye nacyo wivugira ibyo ushaka ariko nkanjye nyiri ikibazo nzi uburyo cyanyishe ni njyewe nzi ko byagenze abandi bose rero impamvu nagombye no gusohoka ito gutyo gutyo muri abo bintu bitorero nkabacamo nitaye kwinduru zizavuga nkwi nitaye kubaza ati abantenga bakanjugunya nitaye ko nta murokore wagera iwanjye n'ubu nta n'umurokore ndabona urambaza ngo jane umeze ute itorero ryaje ari gutenga se ntamva rwose ko gutenga ni imbere cyo itorero ryacu niko rimere ugiye usohokamo batitaye ku byakubayeho nubwo baba gutemye akaboko gutyo ntabwo akubwira ngo turugo
baravuga ati hanga nubwo buri mu wabwira ati dora marasa arimo aravirirana gutya barakubwira ati cara mu rugo nta mukese kusenya nta muruko rusenya di ubavuga ati murako arasenya ati ibintu bizarangira senga imana bo bapfira muri gusenga naho bapfira ipfiramo rwose itoro ryacu ryo bari busaba upfiremo ntuvuge nuvuga abane wanyu baragukutara mabuyerere kuko abantu banyaho ateye twebwe turubatse tumaze imyaka 20 tumaze 10 ningahe tubana n'iki kigeragezo wowe isombaraga warazibonye sabe ariko je sinazibona nge byarananiye warabibasobanuriye abashumba bamwe abayobozi mwitorero ko mushumba nane ngajyana no kugira mushumba nawe nanagira namusanze aho twasezeraniye namusanze mwumbishira audio ndamuka ntumva ibintu bimeze gutya audio akubwira hari audio numvise kuri zabo n'icyavuga ngo ngo sheke sheke yavugaga yavuga ati gira ati muzi no muri sheke se kutazivuze ni za hene za ryari zira sheke nyine nizo yagiye asinya muri ibyo bintu urumva imyenda mu myenda twambaye ni sheke itazigamiye kuri sare ya stag tenga shaka itazigamiye umyenda wayamuhaye shaka itazigamiye intebe n'imitanda na matera na masheka atazigamiye uri kumva ari nayo mpamvu nkubwira ngo nta kintu nari kujyana yari kugenda kwitwasa atumugara arabijyanye kandi nubundi yaburanye nzi ko ajya kuburana mu rukiko baranamureze baranamufunze baranamufunze n'amayame baramufunze ariko baza kumurekura murekuye ubu ngo murashaka ko zabyishyura simbizi noneho urumva ko agiye muri icyo gihe ataranazi kwaho nagiye kwaho buranira uko yaburanye yaburanye avuga ko ibintu nabipakiye kandi nuko ndi imbere y'abantu bimana nta kintu nakimwe natwe kwa Edward ndi imbere y'abantu azahagarara cyanze ati warabitwa mudugudu hari nta mudugudu wari uhari hari hari Marene noneho ngiye ndavuga nti ngiye no hafi atazanandega bazase banarebe sabe wumve ko ahantu ndi naho twari turi retugwe yahimutse nta n'iminota 3 yaririmo kuko kugira ngo basi azanshinze ibintu mba ndi hafi ndavuga tera paki yaragenda kuko ni umuntu ukurikwe yicaye hano bitubona ko ari ari umunyakuri kuzuye itorero ritari gutenga nawe nubibyenduka akada ubwo nta n'ibintu uri gunababwira nabene wa ubundi nushaka ko inkuru yawe iryo cyangwa izamamara uzayihumurukura arakuvita kuvuga bagata bikubita hasi cyose cyose bakabizwa bakakubindikira bakagutuka gura ibintu tutsi nk'ibyo ariko age ibyo byose nemeye kubicamo sabe ndabyakira uruguruvamo neza ameza abiri n'iminsi 26 ubaye umu divorce oya nturaba divorce kuko nturajya kuburana ntago ndi umu divorce ntago ndabawe sindajya kuburana ariko niyo nzira niho biri kugana sabe igisebo mu bantu byagenze none sabe igisebo narakise nkubwira ngo nagiye muri ghetto nta muntu n'uburambira ngo pori kandi umurokore uretse abantu giye guhura gutyo tugena duhura nkana kwate jane basi pori utanamenya ko anakijijwe ati jane basi pori komera ihangane bakansura gutyo yewe nta natekerezaga nta nazi nk'umuntu umva arabamagaye ati wikanaka ati yewe ate se ndangira neza nje kugusura ariko mu barukore sabe n'ukuri ndi imbere y'abantu n'imbere y'Imana nta murokore ndabona iwanjye uvuga ngo nje kugusura ikibazo gafaranga ati nta nuzaza umva gafaranga we rwose niko bimeze n'abantu batereye aho umunwa n'uwambere mu kukuvuga barukore n'umunwa n'uwambere ariko kugira icyo bakumarira nacyo kugufasha nyine mu isana mitima no kugira ngo none ko nta uramfasha ngo ambwira ati reka usofta nakamatena mbasi uryameho yagiye kukurega bigenze gute inde mwibarize nta murokore uzaza wabonye ukuntu abarokore batwanga bashaka baratwanga bagira uburyarya bareshya umva gafaranga gafaranga ibyakubayeho ni ibyawe bamaze no kubabwira ku rusengero bamaze kubabwira ko uzagusura batazamuhiga nukuri ni ko babiye ko bita bigenda sabe ubusa bazi ndarahe sabe bazi ndya nte sabe bazi mbayeho gute none se ubu ngubusengera ariko cya 10 cyagitanze ba iwacu mu itoro bakunda amafaranga ubu ndora mwita ku 10 miliyoni bankurikirana na rwose yego rata gafaranga waye pole ikintu njye nemera hejuru y'ubuzima abantu batubariramo ubundi cyo namaze kubwira abantu hari jambo rindimo rivuga ngo yego nge ndi kuvuga mu ino minsi n'abantu bapfuye abantu bapfuye rero nabigeze kubaho bakagira ibibi bakora ariko bagapfana na Kristo none uyu muntu yapfanye na Kristo avukana ubuzima bushya Janete ntibazajya bakorera muri divorce uri umukobwa mushya muri Kristo agafaranga aramomesha none ndaze bigi nayo ubunamaze umusore muri Kristo mba mushya ibyanjye byapfanye na Kristo biriya byari bibi ambonamo nk'umuntu mushya ngo bituma umugore mwiza bitamurava ababiri cyo Imana igukubita umugabo ubazengereza igikomere cy'inzara cyicwa n'ibiryo igikomere cy'umugabo cyicwa n'undi igikomere cy'umugore gikizwa n'undi ushobora gusanga arabivuye matazogera gushaka yarakomeretse cyane
Gafara nzanagutumira gafara. Gafaranga nzamutumira. Gafara nzagutumira rwose. Bwo nzaza kubati gafaranga akugira gukiza ko ari ubudivorce bugenze. Oya gafaranga none se si wanje nyine no sinya yajya mu gatira. Abantu bamwe bati bara gafaranga akugira gukiza ne. Batarakubeshya. Yo oya gafaranga. Batumira mwaraguye. Yesa bamuvuza nti yasine se tujya tuyabona. None se ubu ntibamushimira bati irahatura umuntu w'umugabo. None se. Yisi niko imeze. None se yagiye kukurega wakoze iki? Byagenze. Wewe rumba baramufatiye amasheke baramufata abamasheke baramureze rero umuntu abantu kumumenyira amasheke bose barahari sabe abantu nakubwiye barahari nabantu mwagara kwati ceceka ni wa muntu sabe wa muherezo ya telefone kwati cyako kuri igitamure gifura n'ukuri wayimo wakigendera ntumenye ubwo rumba we bamureze ajya muri ntuzi maravungwa sha sabe uzi ko yafunzwe kamara n'icyumweru bene wo batara ndambira kafunza ariko nare nuko nacecetse ngo manze menya numve kubona bimbira kuba mufu mpa nimero ye mpa nimero ye 078 82 katinga ngashema zekomeze yego maze guhamagara umugabo mwari mwarasezeranye mwasezeranye kuko isezerano ntiryavuye kugeza uburira cyahari nsanze ari mu kazi ambwiye yuko atari tayari gutanga amakuru none ahangana uburenganzira bwe nk'umuturage ngiye nkora nk'umunyamakuru ntabwo najya ku ruhande rwa Jeannette sinajya ku ruhande rw'uwari umugabo wawe ngomba kujya hagati na hagati ambwiye ko agiye gushaka umwanya uhagije akaba aribwo aduha ikiganiro yabitekerezaho kumva bitari ngombwa akumva bitari ngombwa ntabyo azakora avuze kandi ko hari ibyo ashaka kuzadusaba mbere ngo kukuri muri business nawe agomba kujya muri business gusa twebwe ntitugura amakuru urabizi nta giceri cy'icumi naguhaye sibyo ubwo abanzu yamuhe kuko nyine ntabwo biho amakuru ntagurwa niyo umuntu afashwe yarishyuye umuntu ugiye gutanga ikiganiro urabifungirwa bigize icyaha nutanga amakuru aramutse asabye amafaranga nabyo bigize icyaha yego ntabwo byemewe rero tuzamuha umwanya igihe azabishakira mu buryo burambuye nari musabye ko tuganira arabyanze nuko reka dukomeze ikiganiro urusengero rwaraguhagaritse ubu ntugisenga uraho reka dusoreze kuri iyi ngingo ni ibiki byangiritse mu buzima bwawe ni iki cyabayeho nk'ingaruka wageze mu buzima bwawe nyuma y'uko ukoze ubu bukwe wavuze ko ari ubw'ikinyoma nasubiye inyuma mba ahantu habi cyane nasubiye ahantu habi cyane ntifuzaga kuba nakongera kuba kandi ikindi umutima wanjye warahungabanye cyane sabe mutima warahungabanye wifuza ba ni iki wifuza ku bantu rero sha sabe nifuza ko abantu bagifite umutima sibyo bafite umutima bamba hafi bakankomeza bakanganiriza byaba byiza kurutaho icyo nicyo usaba abantu kandi baba bakose sabe baba bakose ubakeneye iki se ukeneye ko bakuganiriza gusa komera ihangane kubanganiriza n'abashoboye konsura basi bazanansure nta muntu ugiye gusura se ngo nta sabe basi bazanansure ko atari njye wabambye Yesu bazansure ko nta cyane nakoze gituma ntarabambye bazansuye nyagasana zabibemo ikibazo cya nyuma yego ibyo wanyuzemo byose urumva no guhera mu buto hari ubuto utatubwiye uhereye mu buto bwawe kugeza uteguye ubukwe bukaba ubw'ikinyoma nk'uko bivuga kugeza uyu munsi ni irihe somo ubuzima bwagusigiye ni irihe somo ubuzima bwakwigishije muri ibi bintu isomo ryansigiye ikintu cyitwa kureba ndetse no kumva nkumva kabiri byo numvaga hanyuma noneho nkareka kubona ibintu byo hafi cyane urumva bikarushaho kureba kure byansigiye isomo mu buzima kuko ubukongera zongera kubaka ubuzima bwanjye n'ibintu bizangora kongera guhitamo umugabo bizakorohera cyo ntabwo byoroshye ariko kandi bizoroha ariko ntabwo byoroshye ariko urumva muri wowe biteganya ndabiteganya kuko abantu bose ntabwo ari kimwe sabe mani shimo nuko mwumvise uko bimeze abanyarwanda ni abanyabwenge abanyarwanda ntacyo wababeshya umunyarwanda buriya arareba akitegereza akakubwira uko ibintu bimeze nubwo waba wamubwije ukuri cyangwa wamubeshye wowe ufite ukuri ikindi kandi niba hari abantu babonye ubwo bukwe nabo ni abahamya ikindi mufite imiryango nubwo umuryango wawe utaje mu bukwe bwawe nacyo ni ikibazo
kuko ushaka kusanga iyo ufite umuryango ku ruhande bari kugira inama kugira ati Janete byoroshye bireke bigenze gutya ariko wabaye wenyine kandi nta wabikugayira wasohotse ku waserutse uko meze waserutse uko meze yego reka dusoze ndaza gutanga nimero ya Janete ku kiganiro ababishoboye mwabyumvise itorero rye ryamushyize ku ruhande nta kijya gusenga ari wenyine ariko buryo umuntu nabantu ni mu mugeraho ni mu musura ashobora no kuzavana mu mugabereka why not nyagasana hindura amateko kwa shatse cyane imana igira inzira nyagasana hindura amateko kwa shatse Janete wakoze cyane nyagasana gushyigikira keretse nibo ari cyo tavuze ushaka oya nukuri wakoze cyane namwe imana ibaho umugisha kunyakira kwawe nawe imana iguha umugisha nabazankurikira nabazamvugisha nabazanganiriza bose imana izabaho umugisha wakoze cyane yego